Amahoro y'Imana abane namwe, kandi nizere ko mumeze neza, njye meze neza, ndashima Imana. Ubu rero tugiye gukora prank. Mfite amafoto yanjye, harimo iy'ubukwe, harimo n'ifoto yanjye nahawe imodoka, ni gift umushuti wanjye yampaye, arayinkoreshereza. Izo foto njya kuzifata nzihishe. Noneho hari ibintu kera twakoze twumva abantu bavuga iyi foto yawe bayibuze, baba bayijyanye mu bapfumu. Ndashaka gushinja Neyira na Asumani ko ayo mafoto yanjye bayajyanye mu bapfumu, cyangwa akaba ari umuntu wabahaye ikiraka cyo kugira ngo bayamuhe azagende ayakoreshe mu nyungu ze cyangwa ajyane mu bapfumu. Njye mbabaza nyine, mbashinje ko bamfitiye ishyari, ibintu nk'ibyo ngibyo. So nasabye Asumani ko aza kugura amata kare, mubeshya ko ndi buze kuza kuyanywaho kugira ngo mbone ukuntu agenda. Ubundi amata yagura nimugoroba, ariko namusabye ko yagura hakiri kare ejo kugira ngo mbone uko nkora ibyanjye. Bari hano ari babiri mu rugo bose icyarimwe byangora, kereka iyo umwe yajyanye nk'abana ku kibuga, undi akaba ahari nyine, nibwo mbona ukuntu mbakwepa. So Asumani rero yagiye kugura amata, Nera nawe ari mu turimo. Mubane nanjye, muze murebe prank, ndabakunda cyane, dusubire. So ubu ngubu rero igihe kirageze cyo gutangira. Ubu ngiye gufata kuyahisha, kuyajyana mu cyumba cy'abana kuko hejuru byangora, bino bintu biraremereye. Abana bite? Mumeze neza? Mumeze neza? Umva, mugabanye agasaku. Oya, muceceke, muceceke, muceceke. Oya, n'aya mama. Yego, sawa sawa, yego. So ubu rero Asumani yagiye kugura amata, nabibabwiye. Nira nawe ari muri gahunda ze hanze, mu cyumba harimo abana na Kamwe. Kamwe yabaye inkumi, Kamwe ushobora kubasigana n'abana bakagira ukuntu baba, ariko ntubasigane nk'amasaha 3, kuko iya 3 yajya kuzamo bamwe batangiye kurira. Ariko ndashaka gusaza abantu. Nera, Neri, Nera, ziriya foto ziri zahari? Ko mbona zitari hariya, mwajya kuzihanagura? Ziri Ko zari ziri hasi zagiye. Ndabizi, njye nagize ngo bajya kuzihanagura. Oya, amafoto ngewe reka reka, amafoto si ubu ntabwo ngiye kuyahanagura utabimbwiye, ntabwo mbizi ahantu amafoto yaba agiye. Kuki? None usanze hameze kuriya? Ubu kuriya amafoto ntayahari, byenyetse ko wenda uri kuyahanagura hanze. Iki reka reka, amafoto se nk'ariya ngewe nayahanagura utambwiye ugira ngo? Mwese ubwo arihe? Ko ziriya foto ari nini, umuntu atanavuga ngo ziri mu kabati, ziri he? Ese ubu zaba zigiye he? Sene, uri seriye, ntabwo uzi ahantu amafoto ari? Ku izina ry'Imana ngewe ntabwo nzi ahantu amafoto ari mama ka. Ngewe ku izina ry'Imana pe. None Asumani yagiye kuzana amata, niwe wari uri hano muri saro hasi, simbizi nimba wari uri muri saro cyangwa wari uri he, sibyo? Mbere hose y'uko agenda. Sha yasohotse, ariko nawe nta mafoto yasohokanye pe. Yagiye agiye kuzana amata, ariko njye nta mafoto nabonye ajyana. Mbese ubwo wambwira ko amafoto yaba ari? Ariko buriya uzi ifoto y'umuntu ko ari ikintu gikomeye? Uzi ko ifoto y'umuntu hari abantu bayijyana mu bapfumu bakajya kubangiza? Ndabizi. None? None se ubu kuko wambwira ko agiye hehe, ko ngewe nanjye ntabyo nzi? Mbese nanjye nkubaze ngo amafoto agiye hehe kandi ari we wari uri hano hasi? Si we mukuru wari uri hano? Ariko kuba mpari ntabwo ngewe nigeze menya ngo amafoto ngewe, ahubwo birantunguye kuba ageze agasanga ntayo. Amafoto aba hariya. Nanone ntawe wajya kubeshya ngo hari uwaje ngo akayatwara wundi, kuko ntabwo umuntu yaza ngo atware ariya mafoto hariya hejuru hari kiriya kintu, kuko kiriya kintu cya YouTube hari abantu bazi ngo kigira amafaranga, na kiriya gikombe hari uwaza akaba ari ibyo aterura akajyana. Ariko bivuga ngo uwatwaye amafoto azi icyo yajyanye n'icyo agiye kuyamaza, azi n'agaciro k'ariya mafoto. None se ubu Ni gute umuntu atwaye ifoto yanjye y'ubukwe? Ni gute umuntu atwaye ifoto yanjye mpabwa imodoka? Ubwo se urumva umuntu icyo agiye gukora ari igiki? None se ubu mu by'ukuri ninde uyajyanye koko? Nganyumvira, uri kumbaza ubu se hari ayo uri kureba hariya? Ubu se wambwira ngo wayashakira he ari amafoto? Hari hakinze, Asumani agakingura agiye kuzana Neyi, reka amata. nkubwire ikintu kimwe. Ko Ibyo bintu ntabwo bisobanutse. Niyo haba hakinguye hano, urabizi ko nta muntu winjiramo uko abonye. Hano nta bajura babamo. Nese amakaro urabona ari njye nyajyanye? Ndayabaza nde? Nese koko urabona ngewe natinyuka gufata amafoto yawe? Ubu se nayabika? Muhamagara Sumani mubaze, muhamagare mubwire ngo ujyanye amafoto. Wowe ubwawe uri kumbwira ko nta mafoto atwaye. Ngewe mubonye asohoka rwose, ngewe nta mafoto mubonye atwaye. None ubwo ngaha amafoto we aho uri igaragaza nicyo ushaka ko nkora. Ndimo ndakubaza ngo amafoto ari nk'umuntu mukuru wari uri hano hasi, njyewe nibwo nkibyuka, manutse mpita nza hano. None se ngewe koko Mana ishobora byose, ko ngewe Ninjiye mbura amafoto. Nabyutse nkagenda hariya hanze, nkaba nari ndi guhanagura inkweto. Wari uri muri telefone ahubwo, niyo mpamvu uba utazi ahantu ibintu biri. Ntabwo nari ndi muri phone, mama ka. Ngewe ndabyutse njya guhanagura hariya inkweto z'abana hanze. Ngewe rwose ibintu by'amafoto ntabyo nzi. Asuma, amafoto yanjye ari? Asumana araza kuzana muri telefone. Amafoto ya hariya nayabuze. Uyu nguyu ndamubaza ngo yari ari hariya hanze, aba ari muri telefone. Mbese ko nakoze isuku mu gitondo, amafoto ari hariya nk'ibisanzwe. Hmm? Amafoto yanjye ari he? Uzi ko umuntu ashobora gufata ifoto y'umuntu akajya kumwangiza? Ariko murabizi. Igihe nakoze amasuku mu gitondo, amafoto arahari. Bwambabarira. None Unyumvire. ngarabyutse ngasanga ngo ni amafoto nayo. Njyewe ndamanutse nsanga wagiye. Uyu ndamubaza. Baburetse, uyu ndamubaza. Asumana ajya kugenda, sinzi nimba wari uri muri salo, sinzi nimba wari uri hanze, ariko nje nsanga ari hanze. Ndamuhamagaye, mubajije amafoto aho yagiye kuyahanagurira. Njye numvaga ariko ari kuyahanagura, ngo nayo Asumane nawe nayo yajyanye. None amafoto ari he? Sinzi kabisa. Njyewe nakoze isuku n'ubundi, amafoto ari hariya. Ngiye kuzana amata, amafoto ari hariya. Ubwo sinzi ukuntu bigenda. Ese murabizi neza ko umuntu iyo bashaka kumutwara ifoto bakajya kumwangiriza? Urabizi? Ndabyumva. Urabyumva nabyoze? Ntabyumva. None mugiye kubipimira kuri njyewe? Ni njye mushaka ko bangiza? Ariko cyakora Mana Ku izina Ariko- ry'Imana, njye nta mafoto yawe njyanye pe. Yawe nayisohokanye. Ni gute se wambwira ngo umuntu yatwaye ifoto yanjye y'ubukwe, agatwara n'ifoto yanjye mpabwa imodoka, agasiga iriya foto hariya hejuru? Ubwo uwo muntu numva ibyo agiye gukora atabizi? Amafoto agiye ko Amafoto Iryo si agiye se, ishyari. Urabona agiye mfashe amafoto nkayajyana kuri ko nsize ndi koza inkweto hariya Reka hanze. mbabaze, tubana mungirira ishyari? Nta shyari rwose, ahubwo- None se ubwo ayo mafoto asobanuye iki nyine? Se uwayatwaye si umunyeshyari hagati yanyu, ko muri babiri Ariko murakata ngiye amafoto? no kurengana, kuko ndi kugusobanurira uko ibintu bimeze. Ngiye, amafoto ari hariya. Uyu nawe ngo amafoto yari ahari. Njyewe Ubwo nyibaze. Njyewe ugiye ndi koza inkweto hariya, ngiye ibintu by'amafoto rwose nanjye nari nyashyize hasi zahandi amafoto. Mumbwire. Ese hari umuntu winjiye kare? Ariko nyine mumbwire, mungirira ishyari tubana mu nzu? Ayo mafoto yagiye, biragaragaza ko yatwaye ari umunyeshyari. Bwira, utwaye amafoto abiri afite ikintu kinini asobanuye, usize iriya foto, ibyo ni ibiki? Noneho umuntu, njyewe nabwiraga nera ko umuntu iyo aba ari undi muntu wabitwaye, waje kuvuga ngo atwaye ibintu bitari ibye, ntiyari gutwara biriya bintu bibiri. Ese Utabizi se wagira ngo bifite amafaranga? Uwakingura Uwakingura wari gukingura nera ari kumwumva. Yari kumwumva ko urugi rwa hano Ngiye ko ruravuga. ndi kurenganira mwaho se? Ikindi kintu ntabwo mbizi, wenda ushobora kuba nawe wabitwaye imbere nawe. Reka njyewe uko muri babiri Kandi ngiye mbisize ahangaha. Cyangwa avuge nimba wayahanaguye ukayahisha ubu. Ahubwo niba yayahanaguye akayinika mu mazi Ese akangirika. wowe ugiye gusohoka ugiye koza inkweto, amafoto ntayahari? Rwose ngewe ntabwo, nta nubwo ngewe rwose narebye nahise Kandi nigira. reka nkubwire, ubwo buntu bw'ubunyanga usigaye Nta ugerageza. bunyanga ntabwo, nimba wayahanaguye ubwo Ahubwo niba uyazana uyahakuye, rwose, mama. yazane. Kagenda uwera rwose, mumbabarire. Reka Kandi mbanze- uyu nguyu Reba n'amasaha yarageze gukora ibyo. Asuma, reka maze nkubwire ikintu kimwe. Ntabwo abantu babiri bakuru bangana namwe mu nzu hagomba kubura ikintu bira mupangu gutya gusa. Hmm? Amafoto Nimba umva maze nkubwire, simvugira nera, sinkuvugira. Amafoto ushobora kuba wayibishije cyangwa ukayatanga muri abo bantu bashaka kunyangiza bakanyica. Ninde wakiba? Ushobora ubwo kuba hari abapfumu bakubwira ati twe tuzaguha amafaranga, wakuvura amafaranga y'umunsi umwe, Erega ubwo amafoto ukajya. mubinduriyeho. Simbikubirinduriyeho. Cyane n'ibintu mwapanze, ngiye kubona Pangana ubusanzwe. nande? Pangana nande? Na Neira nawe ubwe birashoboka. Reka reka, uyu nguyu yasohotse. Ejo bundi se yari yagiye uyu nguyu? Ejo bundi uyu se yari yagiye? Ahubwo urumva rero wabibaza. Ahubwo ubwo ashobora kuba yarahuye n'abapfumu bakamubwira tuzatuzanira ariya mafoto abiri. Mbese ubwo ngenda bizamo. Guma hano ngo nguki? Ngo ngiye ngo ngende kubwira abapfumu, abapfumu se ngiye nahirora he? Mumbwire ahantu mwajya Uyu nguyu mwajyana yavuze amafoto ko mu amafoto bapfumu. yari ahanaguye, ahubwo Yarahaye, abantu ngenda ayahaye nayahasize. Abantu ayahaye ayazane yewe hatagira Uko muri umuntu uza babiri, nimba muri mwe hari uwajyanye mu bapfumu, cyakora Mana y'isi n'ijuru, nakumirwa. Nta muntu n'uyu n'umwe nazongera kwizera. None ubwo amafoto yawe ko agiye heza, uko ndi kuyababaza mukajyana ibiganiro? Nawe rero icyo tukugarukaho. Mujye mungarukaho. Ibitekerezo byawe. Sinzi kabisa. Asuma, reka nkubwize ukuri kw'Imana, ntukamenyere singana nawe. Wenda si ubifate nko kugusuzugura, ariko ibintu byo mu bapfumu. Abapfumu bagira imyaka umuntu abajyamo. Ese wagize ngo abapfumu bimeze nko Mbese kwifotoza? urabona umuntu umeze gutya ajya mu bapfumu? Wenda Kubera rero iki? birumvikana. Kubera iki? Gute ntirajya mu bapfumu? Wari wabona? Yego ye, uzi ko ufite imyumvire nk'iy'abantu birirwa bavuga ngo abantu ngo bambare imyenda migufi ngo bari ibirara. Wari wabona umukecuru? Wari wabona umurozi wambara mini? Kubera icyo abarozi aribo Ese bambara ukaba bakikwiza? wabitekereje, urumva ntarengana amafoto nyasize. Nakurengana rero, yaba wowe waroga, yaba Nira yaroga, mwajyana mu bapfumu uko muri babiri. Uzi ko Ubwo yadufashe nk'abantu bamujyana mu Amafoto bapfumu. yanjye mwajyanye mu bapfumu, cyangwa hari umuntu mwayahaye abaha amafaranga, muravuga uti reka Yewe tumujyane mu ngibyo bapfumu. ntabwo None bizi. birarangira bite? Niba Genda tumane reka. yayo. Murarangira uwo mupfumu wanyu mumuhamagaye mumubwiye ngo byapfuye, munshakire amafoto, mugire vuba munshakire amafoto. Ibyo se ni ibiki? Umuntu yihanganira ibintu byinshi. Ese n'ibi bintu ni ibiki bisigaye biba muri ubu rugo? Ngo abapfumu, ngo ibiki? Ngewe suma ngiye mbabarira unyize nimba bayajyanye. Umuntu utafashe bino bintu ngo abitware, sibyo? Reka nkubwize. Umuntu utafashe bino bintu ngo abitware. Ndumva ashaka amahoro mu Fata mutima hano wumve, wanjye. fata hano wumve. Sinzi nimba Urumva utari iki kubibona kintu yuko kitaremereye? nanatuje, ndatuje, numva Ari uje kwiba ntiyakanagendera kuri ubwo buremere, Winyongere cyangwa agatwara stress. iki ngiki yibwiye ko harimo amafaranga. None Winyongere mwebwe murifata stress. amafoto yanjye. Winyongere Niba uyajyanye, Yajyanye hehe? yazane, Yajyanye ko he? yasize Kugeza ahanjye. ubu n'igihe Yasize wasohoka. ahanjye. Cyangwa wenda wabona yananjijishije, ukayashyira hariya ku muryango, akaza agafata n'akabido, nta kibuga nareba, agasanga wenda yayajyanye. Nibyo ndimo ndavuga, hagati yanyu harimo uwibye undi. Ibyo undi koko arayajyanye, niba Asuma, yajyanye usanzwe ujya n'ayandi. kugura amata aya masaha? Yego ra, yego. Abana amata Saa tuzayakoresha. sita amata asigaye abura, nari ngiye ngo nyazane aba ahari. Uyu muntu niwe uyajyanye, mama ka, uyu muntu niwe ujyanye aya mafoto. Kuki atajyaga agura amata izi saha? Asuma, aho Amata tuzakoresha ejo niyo agiye kuzana izi saha. Mbabara n'utumishwana nawe. Dushwanira iki? Zana ayo mafoto ngewe bantu nkure mu karengane, yewe rwose ndenga. Ndumva ashaka Reka kuba mbabwize ntuje. ukuri. Nta ndenganure ngewe rwose, ngewe Ndumva ashaka kuba Umva ntuje. mbanze mbabwire ikintu kimwe nkeneye gukora: nkeneye gusohoka hano, kandi nkeneye no guteka. Siko bimeze? Nshaka amafoto yanjye, uko muri babiri mwishakemo amafoto yanjye. Nazana ayo mafoto nimba hari uwayajyanye. Muyashake. Vuba mani, suma uzane amafoto y'abandi. Muyashake. Utakomeza kwirirwa uneza ngo mama, kandi ngo najyanye amafoto ye mu bapfumu. Turaza guserera ku izina ry'Imana. Mu izina ry'Imana Nutangira nanjye turaserera nutazana kunshinja ayo ibintu mafoto utabonye y'abandi. ufata. Babarira ngewe rwose, uzane ayo mafoto ngewe sinzajya Nimumpereze amafoto hejuru yanjye. yawe rwose. Nimba uyajyanye yazane. Nayazane cyangwa nawe uyazane. Utsotse abantu Yazane se hano. ndayazana hehe? Utsotse n'abantu baduturanye hano bandeba, sohokanye akabiri. Noneho njye kubaza abaturanyi ibo. Biba ngoye ngombwa twanababaza nese ubwo urumva ari kubingerekaho. Cyangwa ujye kubaza kuri Sinigeze gate. mfata n'amafoto. Sibyo, njye kubaza kuri gate nicyo cyakoroha. Cyangwa se wenda wabona. Abo wababaza, kuko njyewe nta kintu nishinja kabisa. Sohotse ngiye kuzana amata, ninjiye sanga muri mu by'amafoto, sinzi ukuntu mwabigenje, sinzi ukuntu binagenze. Yewe rwose. Nta kintu ahubwo cyagenze. ngewe Shaka nari nzi ko ari amafoto nawe yawe. uyakuyeho agiye no kuyahanagura ngo ayasubize, ahubwo nubwo no kumva ngo amafoto ngo yanjye ngo agiye he. Ahubwo se amafoto uri kuyambaza nanjye ntazi aho ngiye. Uwo mupfumu cyangwa se uwo muntu wabahaye ikiraka cyo kunangira amafoto ngo bagende bandoge, ngo bangire nabi. Urabona tuziranye n'abapfumu. No ubu muziranye n'abajya mu bapfumu, niba mutaziranye n'abapfumu. Umukambi uheruka kubona mvanga, kandi numva ngo abapfumu kugira ngo babone ni ukurenga imisozi. Rero umaze iminsi umaze nk'ujya za Kanyarira n'uyu nguyu ahubwo wayamubaza. Ajya Akanyarira Iyo se? rwose reka nanigire mu Asuma, hagarara aho ngaho. Ngo si Akanyarira, ngewe ugeze ubona njya za Kanyarira? Amaze iminsi agenda. Agenda nawe ku cyumweru niba nari nigiriye kwa muganga. Yareka kwa muganga. Ahubwo we bagucunge. Umva. Bagucunge. Umva mbanze nkubwire, Asumani ukora utaha. Njye nasize hariya, nasize hariya, kandi uyu nguyu nawe nyasize hariya ataranava nta mu cyumba. Ariko reka mbanze mbabaze. Mbese urumva atari we uyajya? Nimba ari uko mvuga nitonze, nimba ari uko nta mahane yanjye ya nyayo mwari mwabona, niba ari uko nananiwe kuyabagiraho, ngiye biranyobera. Ubu nyine twicare dutuze, amafoto aragaruka. Umva yewe mama, bazi uyu muntu wayahanaguye karagiye Nimba guhanagura mbasize mu hano. nzu hano mwembi muri mu nzu, nkagenda nkajya hanze ibintu mbisize hariya, agaruka asanga numva hari impaka ngo ibintu birabuze. Umva, tworoshye ibintu, tworoshye ibintu, sibyo? Urabimbaza. Tworoshye ibintu. Nkorera ibitunguru, komeza gahunda zawe, duteke. Nta muntu uri bwongere gusohoka hano. Tubanze duteke, njye nigendere. Ningaruka, uretse njye, ni njye umuntu wemerewe kuza gusohoka muri ino nzu uyu munsi. Nusohoka nera kugendeho amafoto aboneke, nasohoka umugendeho amafoto aboneke, ninze kuva mu ndowa amafoto yabonetse. Ubuse nimba yabanje kuyaha abantu bakayajyana, urumva ndi Ariko abo bumubonerehe? bantu nayahaye bari. None Niko nimba ibintu amafoto bimeze. Yari ari hano umuntu akayabura. Wazajya ugabanya imikino. Imikino se y'icyo? Urabona njye ndi gukinana nawe? Njyewe ndi kukubaza ni gute usohoka ibintu bikabura asohotse. Nyine Nubwo kuba ikindi asohotse nicyo kibaye ikibazo. None se ikindi ugiye urasohotse? kugura amata kare kubera iki? Eh? Kugura amata nimugoroba. Uzana ayo mafoto y'abandi ujyanye, ureke kuri gutesha abantu umutwe rwose. Babarira. Ntusanzwe ugura amata nimugoroba? Akazi kawe ndakubaha, ndanagakunda. Uzakavemo. Ariko ntuzajya ushaka kuzana ibintu nk'ibyo ngibyo. Uzakavemo, Asuma. Kuvuga ngo narengiye ngo ayo masaha. Uzakavemo noneho, uzakavemo kugira ngo ubone uzagenda. Uzagende. Uzagende. Ngo nimba asigaye ngenda mugasigara mutekereza uburyo mugiye Ntabwo kuza mukanshinja ibintu. Ntabwo nari ndi kumwe na Ntazi Neyira. n'ukuntu bimeze ntanakavamo. Uzakavemo. Wabyumvise? Uzakavemo. None musigaye mufatanyije ubumabuja, nawe asigaye ambwira ngo uzakavemo. Nese nimba ushotse ukajyana amafoto y'abandi ukaza kwirirwa uwe. Erega ikibazo gihari nawe kiramureba, ni nayo mpamvu ibintu ntabwo ntusanzwe ugura amata ku manywa, sibyo? Amata uyagura nimugoroba, urifashe wipanze akazi. Nipanze akazi sinjye. Wipanze akazi, uragiye. Wipanze akazi ko kujya kuyagura kare. Uzanyubaho ugasuma, uzanyubaho nimba wumva umaze kuba mukuru. Nubahe nka mabuja wanjye, unyubahe nk'umuntu ugukorera. Yego ye, uzanyubaho nimba wumva umaze gukura. Maze sha, umuntu ufite ikosa ahita Ni gutya umuntu amera, yego. Niko ahita yirakaza umuntu ufite ikosa. Asuma, uzi ko amafoto nayabazaga ari muri babiri, ariko biri burangire ejo wenda kuyabaza. Nayazana ahubwo, aho kuzubura cyambaza ahubwo uyu nguyu ari we wayajyanye. Kayamaze se urumva ataguhubitse? Utagubitse, umva. Reka mbabwize ukuri, bizarangira ntidukomeze Ibitekerezo kwarama. Yabyijyaniye mabuja, ngaho wumva ibyo ari kukubwira n'ibyo uri kugenderaho. Asuma, bizarangira ibintu. Gusa ngo imiti yakoze, amafoto yageze ahagera, naho njye ndimo nta ndarengana bwenge hano. buke agira. Avuga umuti ngo wakoze Ni amaze ubwenge buke. kuyajyana asohotse, none ngo amafoto ngo Umva nkubwire ikintu kimwe, ibintu byo kubana nk'abavandimwe tuzabireka. Nizajya ubona byarangiye do. Banza Nari unyumve. kukubwira. Nabyumvishije, ibintu byo kubana nk'abavandimwe tuzabireka, sibyo? Turajye tubana Ndashaka se nimba atangiye nyine tuzabireke. kukurogesha, Umva. nimba atangiye kukurogesha atanga amafoto yawe. Oya, amafoto reka ndi kuyababaza mwembi, ni uko wowe uri kurakara nk'ubifitemo uruhare cyane. Ni we wayajyanye. Ariko ariko kubona nawe byakubaho, uragiye ntuzi Cyangwa uko suma, reka bimeze. nkubwire ikintu ndi gutekereza. Mushobora kuba mufite umuntu cyane cyane wowe, kuko we ni wowe ukora utaha. Nera kumugeraho biragoye. Umeze nk'aho hari umuntu akubwira ati wazama yari amafoto, kuko muri video zageze abagaragara, warangiza wabwira Neyira kugira amafoto azabure mwese mubiziranyeho, akabyanga, warangiza amafaranga ukayarya wenyine. Ariko uburozi ko uri kuzi ko Sindi kuvuga uburozi. Urakora. Tubireke, Oya, tubireke. urakora neza, umva ibintu ari kukubwira nibyo uragendera. Usanze uri kuyamubaza kandi ubihindura. Asuma, ndashaka amafoto yanjye, njye ndimo ndakurikiza ibigenda bitaraba nabi, njyewe mumvane muri ibi bintu. Mabuja, si ureba bino bintu muba mupanze. Mwawe yumviraga ibintu ngo baba Nta kintu dupanze, umva ukuntu yewe ibintu bigiye araje kurangira. Arampamagara, njyewe arampamagara. Amakami ndaguhamagaye kuri telefone, ndakubura telefone yarijimije. Asumani, Asumani, Mu tworohe. minota itarenze ine mvuye ku muhanda itatu, usanze ubyutse uri hano muri salo. Nyine nanjye arabyutse arampamagara. Tworoshye ibintu, tworoshye ibintu, sibyo? Nera komeza Naho gahoro. bidahagije Asuma! bihise bingerekwaho. Asuma, sinshaka n'umuntu wongera kuvuga. Njye mba ndi kureba Genda unkorere ibitunguru, genda unkorere ibitunguru binini nitekere, ibitunguru byo gushyira mu Ntabwo nyama. ibyo bibazo bidakemutse hanyuma ngo Zana ayo mafoto nyine, ubundi bikemuka. Nk'ubu. Kuki uba ushaka Ese Suma, urabizi neza ko njyewe nifite gahunda zanjye nkeneye kujyamo, nkeneye gukora nkanajya no mu ndobo y'abandi. Nazane ibi Nkeneye no amafoto, guteka. Ibintu njye nigiranire n'abana ku kibuga rwose. Njye Nagire vuba. Nazane ayo mafoto rwose. Icyo kibuga nicyo cyangije ibintu byose, reka nkubwire. Umva mbese, umva. Usigaye uhura n'abantu benshi wa mugani. Ku kibuga se abantu benshi ntabwo ari ababamo hano? Yego ra. Ni abandi bantu. Usaba hano. Asuma, Asumani, twarahuye ngewe saa 6 z'ijoro mu muhanda. Bwanyumva kandi ava aha saa 3. Saa 6 z'ijoro akaba agipitapita. None se pitapita nta kibazo, akazi mbona. Aya masaha Oya, ikibazo si akazi, ubu bari iki saa 6 z'ijoro? Usigaye ufite Ko bakora nijoro. Uzatumara nigendere ngiye baza ibintu. Uyu mukobwa byagenze bite? Aho ibibazo atangiye no kwishima. Nkorera ibitunguru tubyihorere, nkorera. Barabamara we nande barakuziza icyo? Wowe uratumara ayo mafoto nataboneka aha ngaha n'ibindi. Muranze atacyakora ajya murakurikirana. Nkorera ibitunguru nitekere gusa nayi Asumani. Usigaye unsuzuguza uwo mukobwa ugakabya. Ntabwo mugusuzuguje. Uzaza n'undi mukobwa bajye. Ntabwo mugusuzuguje. Asumani ntiyemere gusohoka hano. Nasohoka hano birakurira ku mafoto. Nera nasohoka hano birakurira ku mafoto. Ibintu birangiye. Umuntu ari bujye mu bindi bintu. Ikintu cyemewe ni ukutarenga, ni ukutava muri Bwiza kujya hanze ntibikunda. Nera nasohoka hano Nera. Bayakohereza kuri phone. Nera nasohoka hano arajyana abana mu kibuga, n'ubundi ntiyarengana abana igipangu, sibyo? Hanyuma se we yagumye aha ngaha, hanyuma abo bana akabibura nabo bakaguma. Kugira ngo amafoto akunde aboneke se n'abana bagiye kubigenderamo? Abana bagenda bujya kubashyira mu bibazo by'amafoto? Uyu ni umusazira. Reka twese tuba. Byararangiye. Twese nyine tubamo hano. Umuntu wifata akajyana amafoto y'abandi nta mutanavuganye, ubundi ubwo rugo ni Asuma, haguruka ngo ujye kunkorera ibyo nakubwiye. Aka kazi ndakavaho. Ukaveho, ariko twajya gukorera ubuntu ukaveho. Ntabwo nkorera ubuntu, ahubwo ndabona Ariko sinyifite sha, mama mabuja umwe hano Kamurate, kandi njye aba Uraza uri mabuja kumva babiri nyine ntabwo umupfumu nashaka. batavuganye amafaranga Umaze kuba atagiye nk'umusazi. kuyabona. Asuma, uzakaveho cyangwa Oya, nushaka ukaveho amafaranga nonaha. yo yayabonye umupfumu bavuganye, niyo mpamvu Mwihorere. ashaka Nushaka kuvaho. ukaveho Ayo mafoto nonaha. bamuhaye miliyoni agiye kugaba. Abo mabuja babiri njye sinabashobora. Nushaka ukaveho nonaha, noneho ubu aka kanya ufite umwe, kaveho umime. Kandi numva babaye. Kaveho agahinda kanyice kukukorera ubuntu. Oya, bavuganye Ntabwo ari ubuntu, n'umupfumu ariko agiye ahubwo ndabona abo kumuhindurira mabuja ubuzima. babaye benshi Yamuhaye hano. ayo mafoto, niyo mpamvu ari Bajya kukwiryaho. kuguhindurira ubuzima. Iyi niyo mpamvu ari kukwiryaho, yamuhaye amafoto nabuze. Mumpereze amafoto yanjye we, mumpereze amafoto yanjye pe. Nayaguhereza neza, uri kubona urabona atari we wayajyanye, ari Asuma. kuvuga ngo ndasezera, ngo Uwayajyanye ndasezera, yumvikanye. ngo ndasezera. Yaguhubitse neza, ibyo aravuga nibyo uragenderaho. Mana y'isi, Asumani. umva, ndarambiwe, ndarambiwe. Ubu se abantu baba bari kutwumva twegeranye hano baba bagira ngo Nanjye turi nicyo mba abasazi. nibaza. Umva Abavuga mbese. ati aba mabuja se noneho basigaye bari muri iriya. Wagize ngo wowe nakubarana nera nawe nibamubara ntibazi ko tubana. Nyine Wagize ngo baba bari njyewe kubara nyine. amamabuja babiri, ngende umukozi mbese nimba usigaye uvuga n'undi nawe agatumbagira. Gusa ni iki? Iyi case, amafoto. Aya mafoto Ubwo se ni ndayabaza mwebwe. ukwiburanira cyangwa ni ukushinja? Gushinza nyine wayajyanye, zana ayo Ariko none, zana ayo jya mafoto. kunkorera ibitunguru niba ugifite akazi hano, cyangwa niba utagashaka nawe ugende mbyikorere. Urumva ko bamwemereye miliyoni mama ka, ubundi se ubwo urumva agifite akazi aha ngaha? Uranyumvira? Njyanira abana ku kibuga neye. Yego rwose. Haguruka. Rero urumva batakurangije. Asuma, haguruka unkorere ibyo unkorera. Mabuja, reka mbikore, ariko reka mubwire uwo mukobwa ni Asuma, mbabarira, ureke gukomeza kuvuga. Icyo nzi cy'umuntu uri busohoke hano amafoto yanjye akabura, uri busohoke akarenga igipangu araba ari we wakoze wanjyaniye amafoto, kandi arayazana ku kibi n'ikiza, kuko njyewe sinkeneye umuntu uzajya kundoga. Amafoto najyanye n'ibyo mafoto simbizi. Impamvu ubona ndi gucisha make ni uko mbona mwese mwaneranye. Nkorera ibyo nkorera nitekere njyewe, ibindi tubyihorere. Ibyo se Kandi rwose icyo kiba ari ikibazo gikomeye. Cyari ikibazo gikomeye. Kiba ari ikibazo gikomeye utabona mu gitondo naje ukavuga ngo Ukabyihorera, ukabyihorera. Gira nkorera ibyo unkorera, unkorere n'inyanya, kora ibitunguru binini ko nta ndimu, cyangwa ubanza ujye ku aho se urajya kuyigura. Njye kugura iyo. Urabanza ujye kugura cyangwa nera aba ari we numa. Umutuma yarenze nyine, ubwo wabona yabikije kuri gate. Ngo iki? Aha. Prank birananiye kuyirangiza, bari bari gusakuza nkumva mbuze icyo nkora n'icyo ndeka. Prank kuyisoza birananiye guys, kandi ndashaka guteka. Mfite indobo ngomba kujyamo, ndimo ndasigina. Ariko ubu njye sinumva ukuntu abantu bafite mu mutwe hazima yakora. Reka nze, ese ubu papa Kami nabyuka turamubwira ko amafoto yajyanywe nande? Kuguforomata. Aforomata nde? Yakubwiye n'ibyo usigaye wikorera nawe. Umva ye. Yavuze ati buriya kirekire cya Somali n'ubundi kigiye ku muhanda. Abana bari kugenda ukunuza ko batamanuka ngo bagende nana wiki ye arahira. Ninde wazanye ariya mafoto se kandi hano? Ninde? Njyewe. Hehe, hariya inyuma ya matera. Ariko se mama, Ngaho. Ninde wazanye aya mafoto ahangaha? Ndabizi. Ninde wazanye abana? Inde? Ninde wazanye aya mafoto abana? Ninde wazanye amafoto? Inde? Ninde wazanye amafoto tani? Ni Kami wazanye. Ninde wazanye amafoto hano? Ninde wayazanye? Ninde? Ninde? Ninde wazanye amafoto yanjye hano? Ni Kami wazanye amafoto yanjye hano akayashyira hariya. Kami wazanye ariya mafoto. Ninde wazanye aya mafoto? Ni mama wanyu. Ni njyewe. Mbega abana babeshya. Kandi ninde wazanye ariya mafoto? Ni mama. Genda si yambonye. Njyewe wigize umbona aba bana ra. Azuma. Mwari kuvuga ko mutambonye abana mujye mubeshyera, sibyo? Sibyo nyine wari kuvuga ngo ni Neyira. Vuga ngo ni Asumani wayazanye. Ni Asumani yazanye. Ninde wazanye amafoto? Ni Asumani. Ntiwumva? Abo bana nabo bari kuncanga umwanya umwe ngo ni njyewe undi ngo ni Asumani. Asuma, wowe umva ari abana bari kuvuga ko ari wowe. Wahagaze aho ukumva, ngwino hano wumve. Waje hano ugahagarara ukumva. Uzi umuntu wajyanye amafoto mu cyumba inyuma y'amatera. Amafoto amafoto ko abana bavuze. Abana ninde wajyanye amafoto? Ntiwumva ngo Asumani. Babanje kumbeshyera ngo Asumani. Ngandebera. Ibi ifoto zari zigiye inyuma. Ariko aya mafoto ni Neyira Asuma. Yari ari mu cyumba se njye nigeze mpura hehe n'amafoto. Kuki ari amafoto agiye mu cyumba gute? Amafoto ngiye ko najya ninjira mwa mu cyumba cy'abana. Asuma isuka y'aya mafoto njye najyana mu cyumba ngo njye kuyamaza. Ninde uyabonye? Ni we n'ubundi yabonye inyuma y'amatera. Sha wowe bagukurikirane. Umaze iminsi uragenda ugenda nabivuze. Reka gusakuza bano bantu ba hano batabyumva. Amafoto uko nyasanze impande ya matera ye, abana bakabanza bakavuga ngo ni njyewe, bakabivaho ngo ni Asumani. Ni gute amafoto yagiye inyuma ya matera ye? None se ngaho gira umwana ubaza arimo aravuga ngo narakubwiye ngo bazajye bagucunga. Bancunga se aho uteye intambwe bagucunga. Amafoto yawe agera mu mafoto ya mabuja agera mu buriri bwawe. Ageramo gute? Umva mbabwize ukuri. Byari prank. Byari prank. Byari prank. Prank se. Negora ninde wasifasha amafoto akajya ukirirwa Byari prank ni njyewe wari kubwira abana ngo bahindure bavuge ko ari Asumani. Ngaho nyumvira. Ngaho ariko ngaho re. Ariko murabizi ko amafoto ajyana n'abantu mu bapfumu. Yego. Njyewe mama kagiye jya umfasha rwose. Njyewe jya umfasha njyewe nkure muri ibi bintu. Mu bintu by'abapfumu. Ngo abapfumu ngo maze iminsi igenda. Ngo nagiye ngo kureba ngo abapfumu. Abantu mwarebye prank turabashimiye. Prank kuyirangiza byari bigiye kunanira. Ifoto nakoze amakosa ahantu nagiye kuyishyira. Bisabye kugorana kugira ngo ayibone. Abana nabo ntabwo nari nabateguje ngo mbabwire nibura baze kumbishyira. Gusa abana ni abamarayika ntabwo byavamo. Umwana ashobora kumubwira ngo uvuge ko ari Asumani cyangwa Neyira, bikangira avuze ngo mama yambwiye. Mwihangane. Mpindukiye nzi ko hari umuntu. Turabakunda cyane, Imana ibamere umugisha. Bye.